Umwana w'umuhungu umaze iminsi 2 yose yikoreye ibintu yibye, akaba ari nk'igihano bamuhaye gikomeye. Gakora ibintu by'amasuku n'ibindi bintu n'imirimo yo mu rugo. Tumaranye imyaka igera muri 4 n'igice, ntaramwizeye. Aho mwizereye rero, nkajya musigira urugo, nkamusigira inzu, nkamusigira uburiri, nkamusigira iki cyose. Umwana mushyira hano nk'uko ushyira abana mu rugo nyine bisanzwe. Nigira mu kazi nk'uko mba nta kindi dore. Mbese buriya ntabwo yabitura hasi ngo bikunde? Genda wimuture niba wumva byakunda, genda. Oya, niba ari muganga wavuze ngo abyikorere kuriya, ntabwo babimutura ngo. Wenda wowe ushobora kugira ngo ni ukubeshya. Genda ubimuture, nawe uri umusore, genda umukureho uriya gare, nta kibazo niba wumva bishoboka. Ubu ntabwo babimukuraho ngo bikunde, ndabona bitangiye kubira. Mpite muganiriza. Leta mu buzima. Bose igira hino nawe arakangutse. Wabibonye ko akangutse? Arakangutse. Hano. Ariko nari kureba ndetse ntabwo bufite. Ndetse ushobora bitewe n'iki kunyibasha. Aruritwaye. Ibi nibyo byabaha isomo. Igare ryanjye. Kurabona agafuka turebe. Amafaranga. Amafaranga se ari kuyarekura? Mbere nayamukuragaho nayarekura. Amafaranga yanjye sha. Amaye. Ugatsinda ugira. Yes, twongeye kubasubiza mwe mukurikirana ibiganiro byacu bigiye bitandukanye. Ni mubi nanone wongeye kuzenguruka areba uko bimeze. N'ubundi murabizi yuko ibiganiro ngenda nkora ku macono agiye atandukanye cyangwa kuri za murandasi zigiye zitandukanye, yuko ngira nanga nimero zanjye nkavuga ati ahantu muzabona ikintu kidasanzwe muzamamagare. Aha tugeze rero, tuvuye n'ubundi dutembera mu bice byacu bya Nyamirambo. Aha tugeze ni ku mubosi. Umubosi mushobora kwibaza se byagenze bite, yabaye iki? Uyu munsi wa none ubu tugeze, abantu nuko ngo babahakuye bari gushungera ngo hari umukozi yakoreshaga mu rugo, aza kumwiba amafaranga, amwiba n'ibintu byo mu gikoni arabitwara. Ariko uwo munsi uwo mukozi akaba yakozweho n'ibitangaza bigiye ibitangaza bitandukanye kandi bidasanzwe, akaba amaze iminsi 2 ngo mu gipangu hagaze yikoreye ibyo yari yibye. Icyo nshaka ni ukugira ngo tugende, niba twemera kwinjira tugende, niba ari kuvuga tumuganirize, niba atari kuvuga kandi nabwo tubibereke kugira ngo turebe uko bimeze. Cameraman, ndagira ngo tugendane neza, batubwiye ko ari muri kino gipangu. Gusa nanjye mbere yo kugira ngo nze aha ngaha nkore wenda mbibabwire ibyo ngiye kurebayo, nuko nagezeyo nkasanga niko bimeze, nkasanga ni ibintu bidasanzwe. Reka ngereyo murebe namwe umwana w'umuhungu umaze iminsi 2 yose yikoreye ibintu yibye, akaba ari nk'igihano bamuhaye gikomeye. Kandi ikindi nabashishikariza kumenya agaciro ko kurinda ibintu by'umuntu aba yakurindishije, ntubitware, kuko hari igihe uhuriramo n'ingorane zigiye zitandukanye. Ndagira ngo tubane kuri kino kiganiro, natwemera kuvuga biraba ari byiza cyane, natatwemera kuvuga nabwo kandi ndagira ngo mbibereke, bishobora kubaha experience yuko namwe ibintu wenda mwateganyaga gukora mwabihagarika, kuko ntabwo ari byiza cyane. Cameraman, ndagira ngo twinjire muri kino gipangu kuko niho ari muri kano kanya. Reka ndebe. Cameraman, ndi kumureba, ndi kumureba, ndi kumureba. Arimo twakomanze se tukinjira, ariko ngo tumurebere hano mu idirishya. Ngwino mukwereke, ngwino mukwereke. Wamubonye? Wamubonye cameraman? Ngo amaze iminsi 2 yose, amaze iminsi 2 yose. Kadukane kuri soneri bashaka kudukinga kugira ngo badukingurire, kubera ko uyu mubosi aha ngaha twari twavuganye, arambwira ati nta kibazo, kubera ko umuganga wakoze ibi ngibi ni njye wamuhuje nawe, ni njye wamuhuje nawe, kuko yagiye akura abantu benshi bitangaza. Ndavuga ati rero niba wibwe, kubera ko n'umubosi agiye kunkurikirana, ndavuga ati rero reka nguhuze nawe. Ubwo niba bavuganye, niwe wakoze ibi ngibi. Reka twinjire turebe uburyo yabikozemo, turebe n'uburyo wenda uko biri burangire. Wowe pfa kuba ikintu cya mbere. Ndabona akinguye. Mwiriwe bose, umeze ute se? Ndabona umuhungu wawe yahageze. Ntabikubwiye ariko. Uno muganga abantu benshi ntabwo bamwizera ko yakora ibintu nk'ibi ngibi. Njyewe nari nakubwiye nti ibintu uva bibyirebere. Uyu muhungu uramuzi? Oya, njye ntabwo njye muzi. Njyewe naje hano, umunsi naje hano ntabwo nigeze mubona. Ntabwo. Yagukoreraga uyu nguyu? Aka kana rero niko kakoraga aha ngaha, gakora ibintu by'amasuku n'ibindi bintu n'imirimo yo mu rugo. Tumaranye imyaka igera muri 4 n'igice ntaramwizeye. Aho mwizereye rero nkajya musigira urugo, nkamusigira inzu, nkamusigira uburiri, nkamusigira iki cyose. Umwana mushyira hano nk'uko ushyira abana mu rugo nyine bisanzwe. Nigira mu kazi nk'uko mba ntakize. Isaha dore turi saa 10:45. Ubu nibwo akihagera se? Nje musanga aha, nguhamagaye nkubwira ngo nje musanga aha ngaha. N'ubu aracyabyikoreye, ngo yavuye, ngo iyo yabitwaye, sinzi niba ari Muhanga, niba ari Rwamagana, niba ari he, ngo abyikoreye. Urumva, dore yantwaye amafaranga 30,000 by'amadolari, atwara n'ibindi bintu ibintu byo n'igare ryanjye nagendagaho ry'umwana twagendaga muri weekend, dore Ndetse ngibi. Buriya ntabwo yabitura hasi ngo bikunde? Genda ubimuture niba wumva byakunda, genda. Oya, niba ari muganga wavuze ngo abyikorere kuriya, ntabwo wabimutura ngo Wenda wowe ushobora kugira ngo ni ukubeshya. Genda ubimuture, nawe uri umusore, genda umukureho ririya gare, nta kibazo niba wumva bishoboka. Ubu ntabwo wabimukuraho ngo bikunde? Bimukureho, bimukureho. Shyira hasi, ntabwo byakunda. Ntabwo ntibyashoboka. Ubu ntabwo byakunda kumuvaho. Ntibibaho. Ndetse imvura nibwo buno aranyagirwa gutya. Iyi mvura rero ubona iri kujojoba, iyi mvura ubona iri kujojoba ntabwo ari imvura isanzwe. Niyo umuganga yohereza. N'amafaranga arayafite. Byose birahari. Baba we, n'amafaranga arayafite. Byose birahari. Ye baba we. Umuntu n'imyaka irenga igera muri 5 ukamwizera akaguhemukira. Ubu Nanjye nta mutima yaje abyikoreye nanjye gutya. Nta mutima wo guhemuka mfite. Ariko yarampemukiye. Igare ry'umwana agenda akamuca akagirirwa rira, atwara amafaranga 30,000 nayo mfite muri safe y'amadolari. Dore ngaya yose yari afite, ariko ko atayafite yose. Muganga yabwiye ko atakiyafite yose, yakoreshejeho makeya, ariko nabwo ntacyo. Ndashima Imana n'uwo mubyeyi wantabaye. Eh? Baba Urumva, we. njye ntemukiye mu mashuri wanjye, sinkunda kujya mu bintu by'ibitangazamakuru cyane. Ntabwo bagushyiramo, we bazagupfuka isura. Urumva? Kameramani, wowe uzamupfuka isura. Ariko ntabwo yemeye kubishyira hasi, nta burenganzira. Ntabwo ubundi yabishyira hasi. Njyewe buriya sinjye nkunda ibintu. Ngo amaze iminsi 2 ahangaha ahagaze gutya. Irarenga, kuko njye ngenza muri weekend. Wowe uyu munsi turi kuwa gatanu. Urumva, bamwe ko ari hano, nanjye ndamwihorera. Mayi nka data. Mbese wowe wamugira Ndetse nta nubwo ari kuvuga. Avuga iki se? Baba we. Kamubwire wa muntu mbwiye ko byanahagiye, wa mubyeyi mbwiye ko. Yari yakubwiye ko urahita umuhamagara. Yambwiye ngo umuhamagare, ko nanze kumuhamagara njyewe utaragera ahangaha nk'umuntu urebera rubanda. We numuhamagara arahita abimutura. Yambwiye ati wowe umuhe uburenganzira bimukureho. Navuze nti muganga rero ngiye guhamagara umuntu urebera rubanda, umunyamakuru ukora ku binyamakuru bitandukanye, ibintu bigaragare kuri rubanda, batazajya ngo ndi n'umurozi cyangwa ndi n'umugome cyangwa ndi iki. Bamenye impamvu nakoze, kuko n'abantu bari hano bashungiriye ndabirukana, nimugende muva aha, kangere muhamagare. Yego. None se hari ikintu kimwe ndi kwibaza ahangaha: none se biramuvaho bigenze bite? Njyewe rero ngiye guhamagara uwo musaza, muguhe muvugane, akubwire buri kimwe cyose n'ibindi bintu byose akora. Hanyuma yambwiye ko ari bubimukureho. Urumva, wahageze nkuko ni nawe musabye. Ubwo njye mvugane na muganga nyine. Mwivuganire nawe ubwawe, wumve n'ijwi rye, unamumenye, munamenyane ariko. Okay, muhamagare twumve. Ibi ni Kubera ko ntabwo ibibazo. twatinda, urabona ko ari kuvunika. Basi amugirire impuhwe abimuvaneho, kwa kuyu ni umwana. Muhamagare, nta kibazo. Umwana se, umwana abasha kwiba iciyemo nimero ye. None njyewe ntabwo ndi bugore kamera zacu. We we. Imbabazi, imbabazi bose. Imbabazi bose. Yego. Mwewe sha. Yego muga. Karame, karame sha. None se nari nageze kuri wa mubosi naguhaye, umukozi wamukoreraga mu rugo yari yamwibye. Yego. Ubu nibwo nari mageze, ariko ibintu ndabona bikiri ku mutwe, ngo amaze iminsi 2 ari ngo amaze iminsi 2 ngo abyikoreye iminsi 2, ngo amaze iminsi 2 abyikoreye, ngo ntabwo yari yabitura, ngo niko wari wabategetse. Iyo umwana yahemutse cyane turamuhana, n'abandi bakora ibyo turabahana. None se ubu ngubu kugira ngo bimuveho, ngenda nabimukuyeho, ntabwo biri kumuvaho. Njye ngenda ufite ubushobozi bwo kubimukuraho, kandi ntibimuvaho leta yikubita hasi, kuko ntabwo azi ko nawe yikoreye ibyo bintu, ananiwe cyane. Ntabwo bizi ko abyikoreye, ehe. Yego. None se ubwo turabigenza gute, muga? Umbaza. Ugiye gufata amazi. Yego, amazi yo mu njerekani, yego. Amafaranga arayafite kandi ntiyayarekura. Umbaza. Dore n'amafaranga arayafite kandi, yego muga. Banza wumve bajyanaho. Ugiye gufata amazi. Urimo gufata amazi. Mu ijerekani asanzwe cyangwa mu gihugu mu gihe ari yo yose. Ushyire mu gikombe cyangwa ikindi kintu. Urumva? Ubwira uwo mugabo nyir'urugo abiguhisha. Amazi useke mu gikombe. Uno mugabo w'aha ngaho uno mu Nyir'urugo wibwe ubu ngubu rwose, ndeba uri aho hafi yawe. Hanyuma ubundi bagusukamo amazi. Utorogora akantu k'akabuye hasi. Numara kugatorogora, ushyiremo. Yego, naragura ibuye hano hasi. Cyangwa ubikora wacyana we wabikora. Yego, naribonye. Ati wewe yaribonye? Yego, naribonye. Amazi bayaguhaye? Amazi ntiyari yayama, zana amazi, yego. Bwira umwana ko amazi nta kibazo. Fata ibyo urumva ushyira muri icyo gikombe. Hanyuma ubundi uguhe n'ikibiriti ucane umuriro. Akomeje gucana. Ndabanza kubwira ibintu ubanza kugira kugufasha. Urumva? Yego, ndi kukumva, muga. Niba kuba amazi nkwiye kugira ngo uwo mwana tumugurire, nubwo yari igisambo, ariko tumubabarire. Yego. Katubikore vuba, muga. Noneho birahita bimuvaho. Biramuvaho. Kamerama, igira hino, igira hino, zana amazi, boss, zana amazi. Katurebe ibintu muganga, ariko muganga ibintu atubwira, ibyo ibintu ambwira urabyumvishe? Yambwiye ngo mfatire ibuye, ngo dushyiremo amazi aho ngaho, ngo ducane, ngo tuyishyiremo ducanemo, ngo turangize tuyamunyanyagizeho. Wabyikorera se ko aribyo byiza kurumva kurushaho, cyangwa usukiremo wambwira nta kibazo? Agaragara kuko wambwiye amazi agaragara, ntabwo wabyumvaga. Ayo two twaba ari dukeya, shyiramo utundi. Dore amazi ngaya. We. Dore ibyawe ngibyo. Kuraho injerekani ndebe. Yavuze ko biri bugumane. Harya kamerama cyangwa ngo muri no buye. Gushyiramo ibuye se ntabwo wabyumvaga se? Nampagaze, ntabwo wumvaga ibyo avuga. Ngo ncanemo. Ko nda bitangiye kubirasa. Ndabona bitangiye kubira. Harya mbwiye ngo ncanemo kangahe? Gatatu. Rimwe, gatatu. Ampaye nka data. Ngo tuyamunyanyagizeho, harya twambwiye njye narwo rega mba mbyibuka. Nutabyibuka ni akazi kawe. Yavuze ko yamunyanyagizeho nyine ngo Nanjye ngo arashyushye, nabonaga ariko akamumurunganya, ntabwo ashyushye. Ampaye. Yavuze ko akonjesha. Cyangwa wongere umubaze kabisa. Yavuze ko bita yikubita hasi. Ushyiraho cyangwa banza ubaze umuganga turebe. Oya. Ubuse ngo numuvaneho turebe. Reka reka, ntabwo ko nari umugore. Reka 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 reka. Noneho biri kuvaho, noneho biri kuvaho. Ande yawe kimufasheho. Burya no biri kuvaho, dusureba biri kuvaho, bimukureho. Mbere mwabikoragaho gutya se bikavaho? Igare ryanjye sha. Aruritwaye. Ibi nibyo byabaho isomo. Igare ryanjye. Kurabona agafuka turebe. Amafaranga. Amafaranga se ari kuyarekura? Mbere nayamukuragaho nayarekura. Amafaranga yanjye sha. Amaye. Biratsinze birashya. Ko apfuye? Ndetse no kuyafata. Ko apfuye? Hamagara uwo musaza sha. Hamagara uwo musaza. Ubanze umubwire amafaranga ntabwo nayakoresha gutyo gusa. Kamera igira hino, ndabona wagira ngo arapfuye. Kamuhamagare numve. Nonese ko mwese muhise muceceka, ibintu biba biteye ubwoba. Ariko inkuru njye mba ngomba kuyikora. Yahamagara umusaza kugira ngo umuntu abanze kugira. Ndi kumuhamagara akira parire, ngiye kumubwira ko n'ubundi amazi, ariko amazi aracyari kubira. Kamera, ngo ngwino urebe maze. Yego. Muzeyi. Nako. Muga ko tubimukuyeho akaba yikubise hasi. Nakubwiye ko ari buhe. N'aya mazi naryabuye nashyizemo ari kubira. Amazi uciyemo gatatu. Nciremo gatatu? Yego, kugira vuba vuba. Njye nciremo? Uciye amasaha. Ibintu mba nkora bizankuraho. Humura wacana we. Ye, ahise arekera kubira. Noneho ufata amazi umunyanyagize ku mugongo, ahita akanguka. Munyanyagize ku mugongo? Hanyuma muhite muganira buri kimwe cyose arakikubwira. Mpite muganiriza? Rero bo mu buzima. Bose gira hino nawe arakangutse. Wabibonye ko akangutse? Arakangutse. Ibyo nakubwiraga se? Uze uheruka kurya niko sha? Ntabe boss. Bite byawe? Ni byiza boss. Ibi bintu urabizi se sha? Biriya ndabizi. Urabizi? Oya, ntabwo mbizi. Ntabwo ubizi? Nese ko biri ahangaha? Ntabwo mbizi, ntawe ndi kubibona hano. Ubibona gute gusa nawe? Niko ye. Ndi kubibona hano. Ese ubu yari amaze iminsi ingahe? Ariko nawe ntabwo aba abizi ko hari ahangaha. Kandi numvaga umusaza ari kubwira ni iminsi 2 yikoreye ibintu. Waturutse hehe sha? Cyangugu. Cyangwa? Nese mwe mumaranye iminsi ingahe? Mwe mumaranye igihe kingana iki mukorana? Uyu mwana tumanye imyaka 4 n'igice. Ni w'Icyangugu? Sinarinzi iwabo, yari yambwiye ko ari i Muhanga. Wagize cyangwa se gute sha? Oya, niho iwacu Cyangugu boss. Twari gutitira se? Icara hasi rero neza. Icara hasi utagwa. Ubanza uruhuke. Duhuke. Se ntabwo urushye? Oya. Mana yanjye, ibintu biratangaje. Ngayo nguko rero ibyabaye. Niyo mpamvu nshaka yuko uno muganga nta muntu uzongera kwibwa mu mujyi wa Kigali. Akubise umutwe hasi, dore ko nabaye. Akubise umutwe hasi. Nese bari gutekereza? Nyine mubaze wowe ese ngende. Ahubwo ngiye ikintu kimbabaje, iyo biza kubera nko hanze. Hano nuko ari mu gipangu. Nibagiye kubwa muganga ngo amushyire hanze ku muhanda. Oya, byihore, ntacyo naho nta kibazo. Yamaze yongera arabizi. Ariko bira. Do. Ko yambwiye nciyemo gatatu. Arongera arabizi. Reba kuntu yabaye noneho. Wagira ngo harimo ifu. Amavuta usanga utumongeye nyari. None se hari ikintu bya Amaze iminsi yirukanka mu gasozi. Ayamaranye iminsi n'akawunga. Dore amafaranga ngaye. Nereza mpano hano. Mpano. Reba kuntu ari kureba. Nese ntabwo bufite. Nese shaka bitewe n'iki kunyiba shaka. Mwegere mu shaka. Bitewe n'iki kunyiba. Ntabwo nibyo. Ntabwo wibye. Wari witiriye. Rero wabaye gutya kubera iki? Ibi ni ibiki wari watwaye? Si ibyanjye. Ntabwo mbizi boss. Kumara iminsi 2 yikoreye ibintu. Mana, biratangaje. Nta nyota ufite. Ngo ntayo. So bantu banjye, bantu dukunda, bantu duhorana umunsi ku wundi, murabibonye neza kano kanya. N'ubundi kugira ngo tubone inkuru ntabwo biba byoroshye, biba ari ibintu bikomeye. Muri kano kanya murabibona, uyu mwana yakoraga umugabo w'ahangaha aza kumwiba, amutwara amavuta, amutwara akawunga, amutwara n'amafaranga, amutwara n'igare. Ariko bamuturikije Icyangugu, amaze iminsi 2 ngo agenda mu nzira, amara indi 2 agenda hano. Ubwo yose hamwe ni 4 abyikoreye ari ahangaha atarabitura hasi, kugeza aho umupapa yamamagaye n'ubundi kwa ko adukurikirana, ati uriya muganga nabonye uri gutanga ubutunzi cyangwa uri gukora ibindi bintu bigiye bitandukanye, wamuzana we. Namuhaye nimero ye, aza kumuhamagara, ariko amubwira yuko uwamuhaye nimero agomba kuba nawe ari aho ngaho akareba ibintu birahabera. Ubu rero nibyo n'ubundi nari ndi kubafasha, nubwo nari mfite ubwoba, ariko birarangiye. Rero kubwo birangiye ni ibintu byiza cyane, ni ibintu byo gushima Imana. Ubu ikisigaye ndabona uriya muhungu niba yabaye muzima, niba atabaye muzima simbizi, ariko ndabona yateye agatege. Ikintu cya mbere nuko bino bintu byari kumuvaho, yari yikoreye, akabishyira hasi. Nicyo gihe twashakaga, ni nacyo kintu cyakozwe. Ikintu nakora rero ni ukubashimira, mbabwira yuko namwe uwakibwa, uwashaka kuba afite ikibazo kigiye gitandukanye kijyanye n'uburwayi, uwashaka kuba yabona ibijyanye n'ubutunzi no kuba yagira byinshi ageraho, yahamagara kuri nimero n'ubundi azagenda abona aho ngaho kuri nimero kuri screen nzajya ngenda nshyiraho, ni nimero y'uwo muganga n'ubundi ngenda mu bitangaza bye bigiye bitandukanye. Ngewe ikintu mbangamije ni ukwikorera inkuru, nta kindi, kugira ngo magere ngende ngere ahantu yakoreye ibitangaza, kugira ngo mbe nakora iyi nkuru, kugira ngo mubibone yuko nta muntu ugomba kwibwa iyo nimero ihari, nta muntu ugomba kwibwa uyu muganga ahari. Niyo mpamvu ugomba kubimenya, ugahamagara iyo nimero, hanyuma bakagufasha icyo ari cyo cyose baba batwaye, icyo ari cyo cyose waba ufite ikibazo cyakemuka. Ndabizi ko muganga yagikemura. Ni muganga nizeye, ni muganga Gakwisi, akorera mu nce zitandukanye, aho ari hose waba uri wamuhamagara. Ninjye wamurangiye umubosi nawe igisigaye ni ukuba yanshimira, kandi namwe ndabashimira muri rusange yuko mukomeza kugenda musharinga ibiganiro byacu bigiye bitandukanye. Twongeye guhura mu biganiro bisanzwe cyangwa mu biganiro n'ubundi bidasanzwe, tuba turi kumwe umunsi ku munsi. Show ubwo turagiye rero.